Ntibase badufashe. Mbese badufate? Uriya mufanta aba yagiye buri gihe, ntabwo yadufata. Yemwe, mfite ubwanjye ngiye. Papa, uramfatisha, ndakwereka ahubwo tugende. None se kera muri ibi bungu bikira? Turagenda twiba ibyo tutasanga byose, ubwo nubwo nufunga tubonana mu baturage. Hanyuma tugende. Papa, wavanye ubwo. Fata bino bintu byose. Njye nakwizera. Imodoka ubu yabaye yacu. Fata amajana najye n'umunyenga. Tujye n'umunyenga. Ntabe tugende, ntabe tugende. Iki ngiki nicyo cyacu. Tuvuga nkwicaye hasi. Eh? Nabigera nicare. Yicara nyine. Agafana ngo njye yanshutse. Buri wese nafate yiriye, buri wese yiriye. Bino byose ni wowe wari. Ibi byose ni njye nari Niwe, niwe, mutwara. do. None se urisha gute mutinyuka kunywa? Eh? Gute mutinyuka kunywa? Uyu nguyu yaranshutse. Reka njye wumve ukuntu ndagenda. Njye nari mfite inzara, ntabwo ngo tugende kwiga. Uyu nguyu yarambwiye ngo nze ngo ngufashe ngo ukakora imodoka. Uzi ibyo kwakora kugira ngo babarye? Mugiye gufata, mugiye guhaguruka, muzenguruke kano kagari kacu kose dutuye, murakabona. Muvuga ko mwari ibisambo ariko ntabizi mutazongera kwiba. Iki nimugikora ndakubabara. Reka tugende ndabakora. Nubwo tuzenguruka igihugu cyose tubivuga. Wumva iki? Ahubwo fana, iki ngiki ndabona gifite n'ibiguri byinshi. Aho gifite n'agasambu turakagurisha tubishyire kuri televiziyo igihugu cyose kibimenye. Twari abajura, Eh, mwari twabiretse. ibisambo nyine. Ntabwo tuzongera kwiba n'ikimenyimenyi batugurishije. Amasambu yabo.